Mu mwaka w'2020, ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS ryatangaje ko abantu bagera muri miliyoni 500 bari barwaye umwijima ku isi yose. Ni mu gihe mu Rwanda muri uwo mwaka habonekaga abarwayi b'umwijima wo mu bwoko bwa C banganaga na 4% by'abaturage b'u Rwanda. Ibi ni bigaragaza ko indwara y'umwijima ari imwe mu ndwara ziri kugaragara cyane muri iki gihe, haba ku bakuru n'abatoya. Umwijima ni urugingo rw'ingenzi mu mubiri, akamaro kawo ka mbere kakaba ari ugusukura amaraso abavuye mu rwungano ngogozi yerekeza mu bindi bice by'umubiri. Umwijima ufasha mu gusohora ibinyabutabire n'ibyasigaye ku miti tuba twanyoye, hanyuma umubiri ntubonekemo uburozi. Umwijima w'umuntu ugira akamaro gakomeye mu gutuma umubiri wose muri rusange ukora neza. Ku rubuga rwa Top Sante bavuga ko umwijima ushobora gufatwa nk'uruganda mu buryo bw'ubutabire cyangwa se izine chimique, kuko ukora akazi ko guhindura no gusohora mu mubiri ibintu bitandukanye. Umwijima ugira uruhare rukomeye mu kuringaniza isukari mu maraso, ukagira uruhare mu kurwanya ibinure n'ibindi bibi byinjira mu mubiri, mu kumenya za proteine n'ibijyanye no kuvura kw'amaraso, ndetse no kuringaniza uko imiti imwe n'imwe ikora mu mubiri wacu. Iyo umwijima udakora neza ngo usohore iyo myanda ibirimo n'uburozi, bishobora kuba byinshi mu mubiri bikaba byateza indwara zawo zikomeye, harimo umwijima wo mu bwoko bwa B, uwo mu bwoko bwa C, umwijima wo mu bwoko bwa E, uwo bita cirrhose, tutibagiwe na kanseri yawo. Muri iki kiganiro turavuga ku binyobwa ushobora kunywa bigafasha umwijima mu gukora akazi kawo ko gusohora uburozi. Ibi binyobwa bigufasha gusigasira umwijima wawe ukaba wawurinda kugerwaho n'uburwayi. Nitwa Diana Kiteka, nguhaye ikaze wowe ukunda ibiganiro bya Hot 250 TV. Mu binyobwa byagufasha gusukura umwijima no kurinda uburozi harimo amazi. Amazi aza ku mwanya wa mbere mu bifasha gusukura umwijima ndetse n'impyiko. Kunywa amazi ahagije buri munsi bifasha umubiri gukora neza muri rusange. Nibura ugomba kunywa litiro 2 cyangwa se ibirahuri 8 by'amazi buri munsi. Ibi bigufasha gusohora imyanda mu mubiri wawe bikanarinda umwijima kuba wakwangirika. Ikinyobwa kiza ku mwanya wa kabiri ni te vert cyangwa se green tea. Iki cyayi kigira uruhare runini mu gusukura umwijima. Gikungahaye ku binyabutabire bizwi nka katechine bifasha mu gusukura no gusohora imyanda mu mubiri. Ikindi kinyobwa ni umutobe w'indimu. Umutobe w'indimu ubonekamo aside yitwa aside citrique, ikaba ifasha umwijima gukora igikoma cyitwa bile, nacyo gifasha gusohora imyanda mu mubiri wacu. Ushobora gufata amazi y'akazuyaze ukayavanga n'indimu, hanyuma ukazajya ubinywa buri gitondo cyangwa se ugakoresha umutobe w'indimu wonyine. Ikindi kinyobwa cyafasha umwijima gukora neza ni apple cider vinegar. Iyi nayo kuyivanga n'amazi y'akazuyaze ukabinywa buri munsi bigufasha kurinda umwijima wawe uburozi butandukanye. Umutobe w'amacunga urinda umwijima gupfukiranwa no kuzuramo ibinure, ukarinda amavuta mabi ashobora kujya ku mwijima, ukagabanya na cholesterol. Ikindi uyu mutobe ufasha kongera imikorere myiza y'umusemburo wa insuline, ufasha kuringaniza igipimo cy'isukari mu maraso. Uyu mutobe w'amacunga nawo uza mu bifasha umwijima, kandi ushobora kuwikorera ukoresheje aya macunga asanzwe.
Ibindi binyobwa bifasha umwijima ni imitobe ikorwa mu mboga. Hari imboga zitandukanye zikize ku myunyu ngugu, za vitamine n'izindi ntungamubiri z'ingenzi hamwe na fibre zifasha mu gusukura umubiri. Muri iyo mitobe hazamo umutobe w'inyanya. Umutobe w'inyanya ni isoko nziza y'ikitwa lycopene ifasha mu gusohora uburozi mu mubiri no kugabanya ibyago byo kurwara kanseri cyane cyane kanseri ya prostate n'indwara z'umutima. Iyi lycopene ikaba ifasha umwijima mu gusohora imyanda. Karoti, kokombre, tangawizi, hamwe na seleri, n'izindi mboga ushobora gukoramo imitobe kuko nazo ni zimwe muzigirira akamaro umwijima kuko ziwufasha mu gusohora imyanda. Ikindi kinyobwa bavuga ni ubuki. Ubuki nacyo ni ikintu kigira uruhare runini mu gutuma umwijima ukora neza ku buryo hari n'abaganga basaba umurwayi kubukoresha mu gihe yagize ikibazo runaka gituma umwijima we udakora neza. Ibindi bavuga ni beterave, nayo ni kimwe mu bintu bikize kuri vitamine C ndetse n'ibyitwa fibre, ibyo byombi bikaba bigira uruhare rukomeye mu igogora, ariko na beterave ubusanzwe yongera umwuka mwiza wa oxygene mu maraso kuko inafasha mu kuyasukura. Umutobe wa beterave cyangwa se jus wakoze muri beterave nawo utuma umwijima ukora neza. Mu bindi bavuga harimo amavuta ya olive cyangwa se amavuta ya elayo. Aya mavuta nubwo nayo ari ibinure, ariko bavuga ko ibinure byo muri olive oil cyangwa se muri huile d'olive bigira uruhare mu gusohora uburozi bubi mu mubiri ndetse no kugabanya ibinure bibi mu mwijima. Ibi binyobwa bigera ku 8 nibyo ubushakashatsi buvuga ko bifasha umwijima kuba wakora neza ndetse no kurinda uburwayi. Ku rubuga rwa Dr. Simo bavuga ko inkuru nziza ari uko umwijima ari inyama yongera ikamera na nyuma yo kugira ikibazo, ariko bisaba ko ihabwa amahirwe hakiri kare yo kugira ngo utunyangingo twawo cyangwa se cells zikomeza zigakura uko bikwiye. Ndagushimiye cyane kuba wabanye nanjye muri iki kiganiro.